Ntabwo rwose njye nakwihangana kujya ndyamana nawe cyangwa se nkora sex nawe bibere bipanze kuri gahunda. Ndabyanga, sinkubeshye. Bashaka kuba najya mbonana nawe mu gihe cyose mbishatse, ariko niba turyamana kubera ko wowe ngo nyuma y'imiti ngo nibwo uzabonana nanjye, ntabwo ibyo mbikunda. Meze nk'imashini, uze mu gihe wumva wowe ubishaka tukicundeba, ariko nta affection, nta romance, ntaki. Ntabwo ukimbona Liyana nk'umugabo wawe. Meze nk'imashini wari gutegereje mu gihe umubiri wawe wumva wabishatse, ukaza tukicundeba. Ibise ni ibiki? Why? Ibi ngibi ni bigufasha mugezi kuba waba fertile, cyangwa se kuki ufata ibinini byatuma imisemburo yawe ihaguruka? Ese umugabo arabizi ko ukoresha iyi miti? Umva, Silvia se we arabizi? Basi Silvia impamvu atabitinda nuko azi yuko inda zavuyemo ari ebyiri, kandi maze umwaka nongera gutwita. Mushuti wanjye ntazano mugenzi Liana yari amaze gukura inda zavuyemo ari ebyiri, miscarriage nazikuyemo, Agree. ariko ngo amaze umwaka atarongera kuba yatwita. So hari imiti arimo arafata kugira ngo umubiri wongere ugire uburumbuke cyangwa ube fertile. Erega niyo mpamvu yo kubwira umugabo wanjye imiti irimo ndakoresha n'ubuzima bwanjye, ariko urabizi ko ntabwo wakwizera ibyo umuganga wese akubwiye. We try. Niyo mpamvu muganga uguha imiti aba ugomba kwizera wenyine. Erega nawe ndifuza kuba naba umumama. Ubwo imiti yagukoreye, noneho abwira umugabo wawe yitegure si amahirwe n'imigisha. Umudamu yarongeye agiye mu kwezi, so avuye mu kwezi aho yitegura kuba yajya agura n'umugabo we Tomasi. Hano byari mbere y'uko babyara. Tomasi bari bamuhaye imiti mugenzi utuma aba fertile. Ngwino tujye mu cyumba, ngwino tujye mu cyumba. Numva noneho umeze neza, umubiri numva watunganye. Umudamu urumva rwose zakiwe umubiri mbanza ngo nyuma y'uko ngo inda zavuyemo ari ebyiri, umudamu yari amaze umwaka atarongera gusama, ngo ariko nyuma y'imiti yagiye akoresha ngo ituma ngo umubiri we uba fertile cyangwa ugira uburumbuke, ngo arizera ko yakoze kuri ico ngo agomba amutere inda, amupigemo imba. Baratashye. Nababwiye umwana uri munsi y'imyaka 18 iyi filime don't watch. Tayari umudamu yitonze nk'umudamu w'umunyabwenge, ahita acurama atajyana agasigara ku ishuka. Azamura amaguru aracurama. Buriya umudamu w'umunyabwenge aba azi kwibarira iminsi. Umunsi wa 17 byari mu kwa gatatu 2006, nibwo umunsi wa 17, itariki 17, nibwo yabonanye n'umugabo we. Umudamu akiri aha, telefone irasona, telefone mu ipantaro y'umugabo. Ajya muri message, uwitwa Claude yandikiye umugabo we ngo: "Tommy, nakwereje akandi gafoto." Umudamu yibuka umuntu witwa Claude ngo bakorana amasiganwa y'amagare n'umugabo we. Claude yayobwiye umugabo wanjye ngo mwohereje ifoto. Pourquoi bwatinze? Aza kuri mashini y'umugabo, password arayizi, Liamol 123. Jya muri email z'umugabo urebe filime. Claudia hano yanandikiye umugabo we ngo: "Nagutegereje." Kumbe yamwereka agafoto yambaye ubusa ari mu cyumba, ambwira ngo: "Nagutegereje, ndimo nagutekereza, ahubwo gira vuba, hurry up." Umugabo kuva dushe: "Riya urakora ibiki? Bisa nkaho wangize umuswa, sibyo? Urimo urasomera ama email, ntabwo wakabisomera email irakora." Tommy, kubera icyo waba uri gutereta n'abandi bagore, umva, password yawe nayizi, ntabwo wigeze uyihindura. Mbereza mashini yanjye. Wari ufite gahunda yo kujya guhura n'umugore Claudia, aranagutegereje mu gahoteli, urimo uraryamana n'umugore tuba muri club imwe yo gutwara amagare. Wa mugore, iriya club wayivuyemo, ntabwo ukirimo. Ntabwo mbaza abantu dushobora tuba muri club y'abatwara amagare. Nta buzima dufitanye njye nawe Liana, nta byishimo ngirana nawe, nta guseka, nta sex nziza tugirana hagati yanjye nawe. Ubuzima bwacu busa nkaho buri kuri gahunda isetinze kubera ko nananiwe kuba nabyara. Niyo mpamvu ngira ngo ubuzima bwacu ntabwo ari bwiza kubera ko nabuze urubyaro. Wa mugore, ni gute wamena amashini n'ibirago by'abaturage arimo ndaburanira? Umugabo n'umwavoka mugenzi. Umudamu yashyize n'atangira kujya anywa imiti yatuma aba fertile cyangwa se umubiri we ugira kabyita uburumbuke ku buryo yaba yasama. Ngira icyo nkubwira, ntabwo rwose njye nakwihangana kujya ndyamana nawe cyangwa se nkora sex nawe bibere bipanze kuri gahunda. Ndabyanga, sinkubeshye. Bashaka kuba najya mbonana nawe mu gihe cyose mbishatse, ariko niba turyamana kubera ko wowe ngo nyuma y'imiti ngo nibwo uzabonana nanjye, ntabwo ibyo mbikunda. Nta romance iba mu rukundo rwanjye nawe, nta affection njya mbona, nta nubwo ukimbona nk'uko wambonaga. A machine. Meze nk'imashini, uze mu gihe wumva wowe ubishaka tukicundeba, ariko nta affection, nta romance, ntaki. Ntabwo ukimbona Liyana nk'umugabo wawe. Meze nk'imashini wari gutegereje mu gihe umubiri wawe wumva wabishatse, ukaza tukicundeba. Igihe cyose wumva just unyeneye ni igihe wowe wumva ko wageze muri ya minsi yawe, nyuma y'uko uvuye mu minsi y'ukwezi, wumva ko umubiri wawe umeze neza, ugeze mu gihe cyo gusama, nibwo wowe unyeneye. Ese urushako nicyo bivuze kuri wowe?